Hello guys, mwongeye kwirirwa neza. Nizere ko ku munsi wo ku cyumweru wabagendekeye neza. Kuri uyu munsi wo ku cyumweru ngiye kubagezaho amakuru agiye atandukanye avuga kuri Ruhumuriza James muri muzika nyarwanda uzwi nka King James. Ni umwe mu bagabo biteje imbere bitewe n'indirimbo ajya aririmba zitandukanye, higanjemo iz'urukundo hakaba harimo n'ibitaramo bigiye bitandukanye yagiye akora hirya no hino. Hakaba hari n'igitaramo cya mbere na mbere yitabiriye cya Rwanda Day cyabereye mu Bubiligi. Akaba aricyo gitaramo cya mbere na mbere yitabiriye, aribwo bwa mbere King James wavutse mu 1990, akaba atuye ahitwa i Nyamirambo ahakunze kwitwa nka Cosmas. Akaba abana n'ababyeyi be bitandukanye n'abandi bahanzi bagiye batandukanye bakunda gutura mu mazu menshi manini, bakunda kwita abantu ngo ghetto. King James akaba yarashoje amashuri yisumbuye mu 2012 mu kigo Ruguga. Mu buzima bwe bwose akaba inakora ari umuziki, ariko nawo akaba akuramo amafaranga yo kwitunga mu buzima bwe bwa buri munsi. Kandi akaba muri izi minsi akaba nta business n'imwe asigaye akora. Kandi King James akaba azwiho nko kubyuka atinze, kuko abyuka hagati ya saa 3:30 cyangwa saa 4 z'amanywa nibwo aba avuye mu buriri. Kandi King James akaba akunda kwirirwa mu rugo. Iyo abyutse akaba abyuka akitunganya, akicara akareba filimi, cyane ibiganiro by'imikino n'imiziki, iyo ategereje ifunguro ryo ku manywa. King James ngo buriya yikundira abakobwa b'inzobe kurusha uko akunda abakobwa b'ibikara. King James nubwo afite ababyeyi be bombi, ngo buriya yikundira nyina cyane kurusha uko akunda se. King James kuri uyu munsi akaba afite uruganda rukora ifu, ariko King James we akaba avuga yuko mbere yuko agira uruganda yamanjije kugira ubundi bucuruzi yikorera. Arangije arenzaho ijambo avuga ati, ubucuruzi ni nk'ishuri, kuko ukora umushinga umwe ugapfa ukongera ugakora uwundi. Ntugacike intege iyo ukoze umushinga wawe ukabona urahombye, ujye ukomeza ugerageze, kuko ejo n'ejo bundi ushobora kubona umushinga wawe uzamutse, kuko utazi iyo buca ugeze. Ariko ngo nubwo King James abana n'ababyeyi be, yujuje inzu mu karere ka Kamonyi